ndabaza akseri eh akseri menye ari umupampi wa muntu wo mubirije wa muntu wo mubirije akareka turabura kukubaza aho uraho ese abakinyi amazuranga bayafashe bayabonye ni barayabona ari oya nta faranga taifa iryo nokubeshya wakurikiranye neza abakinyi wababaje naryo nta faranga aho ubikinyi yakoze we no munyamugi yashatse nimero za telefone za bamwe mu bayobozi bo muri Ferwafa ababwira ko itsinda rye ngo azaritanga nyuma ryari se nyuma kandi barenze amatsinda rye yavuze kareka nta faranga rwose ayo makuru nyagaze ejo na kuja nta faranga no kubeshya yabeshye bari umunabe tubwire mukuru we ko nta faranga inde avaza nto yabeshye abana bombo azayatanga uze kubeshya barushye bombona biswi yabeshye bari umuntu abero promesse nanjye nayitangirega naho gutinda siko guhera arose ikibazo aho kuwatanga arimo aratukana abantu batanga ibyo bemeye areka gutukana kubivuga buriya ariko ngenda mwumva ashobora kuba yararebye akabona bikomeye kuvamo akabona bikomeye kuva mu itsinda akavuga ati reka ntego uyu mutego ndebe ndio nari igihe umutego ushibuka rero ukagushibukana ipesa ya watu irihe ubundi baravuga ngo ahadi ni deni iyo wemereye abantu cyane cyane nka kapiteni kuko Desire ni izina rikomeye cyane mbona bucya Desire hano mu mupira w'amaguru mu Rwanda ni izina rikomeye yabaye kapiteni cyo ni cyambere u Rwanda rw'ikarifia mbona bucya yarahari yakinye igikombe cya Afurika ni umukinnyi wakinye mu birije abantu bubaha niba yaremeye akavuga ati bari umuntu abanjye mbemereye amafaranga ibihumbi bitanu wende reka si ibihumbi bitanu yemeye by'amayero akavuga ati by'amadolari ndabaha agafaranga muva mu matsinda murabona agafaranga ku makuru azayatanga ariko wowe uravuga ngo azayatanga reka tujye none azayatanga gute amafaranga bisaba iki ko ari kohereza message ya kse nukohereza message nago bimusaba ko atega indege ngo ayazane yego yabicije muri Ferwafa na ministeri bisaba iki ariko icyo nemera nanjye umukinnyi promesse se ajya kuyitanga yabanje kubagisha inama anta icyo nemera nanjye umukinnyi iyo wamwemereye kujya si bitwavugaga se amafaranga ubugomba si bitwavugaga tuvuga tuti abantu bifotoreza kuri nasiyonali nyamuneka nimuga ariko tukanabibona nta wifotorezaga ngo nimutsinda Togo navuga ariko batangaga hahantu hakomeye Seychelles nako nutsinda urugi nutsinda Maroc Seychelles nako nuva mu ntuzi Sheshari twateye umunani hano nta wageze avuga ati Uganda ku rupapuro barazi ko ikomeye ngutsi na Uganda. Oya. Naho yarashize. Umva ari naho duhurira hahoze hari ibintu byinshi ngo twubahe umurajande wacu. Turamwubaha kimwe n'abandi bose. Ariko turimo turavuga kuri promesse. Ibintu yivugiye ngo yose yarumbwiye ngo abivuge. Yaravuze ati murenga amatsinda iryo joro. Ntabwo yaravuga ko bazaba bakiri muri competition. Ariko yaravuze ati iryo joro amafaranga azarara bagezeho. Turavuga ati nyamara abantu barimo baravuga ibintu kuko bazi ko bidashoboka nta kintu bazakora none ibintu birabaye ngo kandi ngo nyuma y'irushanwa ngo urumva bizagenda gutya ikipe y'igihugu ntabwo bagomba kukina hari umuntu wambwiye kandi n'ejo nabivuze n'ubu ndabisubiramo kandi bisa n'aho afite amakuru yarambwiye ati abo bakinnyi ayo mafaranga babe baretse kuyatekereza iyo prime ntabwo izaboneka urumva ndamubwiye ariko se amakuru yafite ni uko abimura cyane umuntu arambwiye ati jyewe ndagutegeye niba nayabaha nzakongera andi nk'ayo nanjye sibyo ati nayatanga nanjye uzansaba andi nk'ayo avuga uravugisha ukuri ati niko bimeze ntayo bazabona ubwo rero kugeza ubu kuva atarayatanga jyewe uwo muntu ndacyumva ko afite ukuri ariko shaka atanga ariko Desire byamubabaza Desire byamubabaza byamushimisha ariko ukuri nuko mu gihe cyose atarubahiriza promesse tuvuga turubiye oya ariko naho wenda muhuriye abantu kubwiye ngo wubahe Desire turamwubaha ngiye ku giti cyanjye ngiye nka taifa ndamwubaha pe Desire namubonye yaza gukinira Amavubi hano agakora igishoboka cyose ni umuntu witanze ibishoboka cyane kugi haba mu mvura haba kuzuba haba cyo Uganda bivuga ko cyane yakoze ishuri Muhammad Mose amadorari 400 atabwo ngo nduko yamwemerera ngaya iyo muha mu ikofiye Desire turakubaha ntagaruka ku Muhammad yavuga tutayamaye ariko se nta urajya n'ubundi ibyo bavuga ngo mwoba muri Jande ntago nta muntu wajya kuvuga ngo ugiye ngo gutuka cyangwa kwandagaza umuntu oya
ariko niba uri mukuru wabo wabaye kapiteni wa ekipe nasiyonali wayifurije ibyiza ndetse uyihana promesi urabwira uti nimuva mu matsinda ko kanya ifaranga rirahagera twebwe rero nk'iyo ukavuga uti bimeze bite promesi irihe umuntu atazumva ngo ngo atangiye kugira gute cyangwa ukumva n'andi magambo ya gusa niba hari ikintu cyemewe koko niba atari byaba nibyo kwifotoreza hejuru no gutega umutego wenda ukavuga uti ekipe ishobora kutazanavamo kuko watekerezaga Maroc muri iyo tsinda watekereza abagande barimo aho ngaho washyiraho Togo ukavuga uti hano urucabana ariko niba byarabaye rero bagashyiramo imbaraga ipesa nayirekure